Ariko Ama-G, twumvikane, kuki udaheruka gusohora indirimbo? Ni uko nta kintu muzima azi. Ariko ninywa amafaranga nkanandika iyo ndirimbo, urayisohora. Ndasohora inkoko. Wa mugabo wahise urabaye ibintu cyangwa umuneke waboze baguhora. Nje kubakiza. Ni uko ugiye kubakiza, bigenda bite? None barangije baranyutira, barankubita. Ubwo bagukubise iki kugira ngo isura isaye gutyo? Ni ingumi bankubise. Neseza ngo aba bakobwa wiri kudomora, ntihagire ukubwira ko wamuteye inda, bizagenda bite? Okay, nagira unshyiraho azazana umwana mugufiya. Niko madaha ajya ngo wowe wahuye n'ikihe kibazo? Ubu nanjye ndi kunya ku gasozi kubera uwo mugabo Gasongo. None byagenze gute kugira ngo mujye munya ku gasozi? Yaraje afata wese yanjye arayifotora. Ese uwo Gasongo yafotoye iki? Akawese na dushe na nyagabo. Hanyuma amaze kuyifotora? Aba akubise ku rubuga, sinzi urubuga yashyizeho. Ko Gasongo akimara kubishyira kuri izo mbuga nkoranyambaga yakoze iki nyuma yaho? Gasongo wese yanjye barayihirika. None se wa mwana we, bari bavuze akazungu wari bagiye kuhunahuna? Bambika kwa mbanuze. None wari watinze ayikora iki? Ngo nari nibagiwe. Aho ngaho ryama hasi nkukubita ikibuno. Kamba witonze. Itonda si bike, ryama sevu. Witwa nde? Urata. Ukaba utuye hehe? Ntuye mu murenge wa Kiziguro. Hanyuma umudugudu wo ni uwuhe? Mu mudugudu w'Akavumu. Karere? Mu karere ka Gatsibo. Ukaba ufite ikihe kibazo? Ikibazo cyanjye ni ikibazo cy'akarengane. Bakurenganyije gute? Ubutaka bwanjye bwatujwemo umudugudu. Nta n'agashitu bagusigiye se? Hose baraharangiza. Kigali, Rwanda, Tanzania, Kenya ndetse n'iburasirazuba, iburengerazuba wa Kigali, ndetse n'abari muri USA, baje kubasubiza aho muri hose, babwira yuko mugomba gukanda subscribe cyane. Nkaba mbabwira yuko iyi ni YouTube nshyashya nafunguye, nzajya acishaho amachallenge. Aka kavideo gakoze mu gitondo kubera yuko bataheruka, ariko nubibona, making sure yuko wakanze subscribe ukanshyigikira, kandi ibibazo bakunda. Ubonye ino video ntukande subscribe, uba uri kuduhemukira cyane. Unayisharinge ku bandi bantu nka batanu, uramufashije cyane, ni inkunga uramuneye. Kandi babwira yuko ibyiza biri imbere, ibi ngibi muri kubona ni tuba turi guheraho. Kandi iyo ubona abantu bari neza, wajya gukora ibintu nabi kugira ngo abandi bantu babibone. Rero mugomba kudushyigikira, turi Abanyarwanda, tugomba gufashanya. Murabizi yuko Abanyarwanda turafashanya, abandi bikabayobera. Ndabakunda cyane, mumenye yuko nzajya mbaha ibintu byiza byizewe. Imana izajya.